inyungu z'Imana muri ibintu zabaye izihe inyungu z'abanyarwanda n'izihe inyungu z'abanyarwanda zabaye inyungu z'umugore zabaye izihe inyungu z'umugabo zabaye izihe inyungu z'abashakanye n'urubyiruko zabaye izihe z'urubyiruko mu gutanga kamera noneho mukajya kugira inkuru zikabasaga ubwo ngiye urukumba deja aho rukungeza ngeze igihe kuba ku bitangazamakuru kuri Claude kuri Claude akaba nibyo Claude nazamura kuri Mutesi kuri Mutesi bose bari kwangishanya rubanda bari kwangishanya rubanda yes bose bamaze kuvugira icyo bita ethique pastorale uvuga ngo first of all umenye ko bose n'abanyamwuga umwe bari mu mwuga kukiraho wageze usambanaho ga ni izina rya Yesu ni izina rya Yesu ikibazo cya Satani hano naje mu bibazo by'Imana ntabwo naje mu bibazo bya Satani ni izina rya Yesu twakomeje ahubwo aramoko menshi ati Imana imbabarire Imana imbabarire nagize ikibazo nsambana n'umusazi ndonge ntabwo yigarnye ko yasambanya ubwo gusambana we nta kibazo abibonyemo ahubwo kuba asambanye n'umuntu w'umusazi utinyuka akajya kuvuga ibyo bakoreye mu rwiherero ni kuri kundu ubwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari nubwo waba hehe uragikurikirana turabasuhuje shuti bakunzi bacu aho muherereye hose mu gihugu cy'u Rwanda hanze yacyo kumbi bizafi n'izakure ku migabane tutarondora ariko kandi reka duhere hano hafi abari za Burundi za Congo za Tanzania za Kenya za Uganda hirya aho ngaho ugenda ukomeza muradukurikira cyane no kuri ya migabane ya kure twavugaga nayo rero tubashimire ko mubana natwe Imana y'amahoro menshi ibaho umugisha kongeye kubakira rero mu kiganiro cyacu uwo bita Clement Bagemahe umunyamakuru international muramuzi barakuzi international barakuzi kandi bakuzi neza ubwo bamenya nabi none se bagira ngo ariko ugutse ubwo nabi ni gute Clement baranzi kandi banzi neza icyo ni ikiciro cy'abanzi neza ashobora kuboneka ari ikiciro cy'abanzi nabi kandi kitagutera ubwoba kuba bw'iki none aba naragiriye nabi yajya kutagira ibigezo aga buriya kugirira nabi n'ibindi byose bifite uko bitwarwa nuko byakirwa noneho ubyakiriye ni ubusabwa kugira ubuhanga mu kumva ibyo ari kubwirwa ubundi buriya ngiye ntabwo njya agira ikibazo ku bantu bashobora kuvuga abandi wapi kuko umuntu ukuvuza aragucalenginga yes ariko noneho wakiye inkuru afitiye capacity intellectuelle afitiye izihe mbaraga z'umutima zo kwakira ibyo yumva byose kuko tuba tugomba kubyumva byose hanyuma imbaraga zo kubyakira afite zingana zite kuko imbaraga zo kubyakira zingana no gutsindwa nabyo cyangwa no kubitsinda ukaza wakumvise ndakumva cyane ushobora kuza ukambwira ngo inkazi kakazina kawe ko mu kazi kandi inkazi yejejeje urabona kuko abantu benshi bakunda kuvuga abandi mu rwego rwo kubangisha rubanda kubangisha abandi utagira ngo akuvuga ibibi ari ukugira ngo bikubere byiza kubangisha rubanda kubangisha sosiyete yego ari naho itegeko rigaruka rikaza rigaragaza ko iyo ugiye kwangisha umuntu rubanda ibimenyetso bigaragaraga ko wavuze umuntu ukamuzengereza ukamuserereza ukamusebya ibimenyetso hakaboneka abantu barenze umwe bagushinja hakaboneka amajwi agufata ko wasebeje umuntu none wajya gukabya ukinjira muri vie prive mu burenganzira bw'umuntu kuko turi abantu dufite uburenganzira bw'abantu ntabwo dufite uburenganzira bw'imana dufite uburenganzira bw'abantu nk'ikiremwa muntu utagombye no kuvogerwa uyu tutagomba kuvugirwa exactly nibwo uburenganzira bw'ikiremwa muntu bw'abantu kandi n'amategeko arengera uburenganzira bw'abantu yagiye nko kuva kera amategeko arengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu amategeko arengera abantu amategeko arengera abana amategeko arengera umugore amategeko arengera ibyatsi ibidukikije amategeko arengera inyamaswa amategeko arengera aya matungo uziko n'ubungubu gupfa kwica inka kwa kundi bavuga ngo hari iminsi mikuru ngo ikimasa runaka baragibaga ngo habemo akaboga mukuru kama ntabwo ari gupfa kukibaga kubonye ushobora kukibaga nabi ukabihanirwa ari icyawe ushobora kukica nabi ukabihanirwa wakiguza yawe kukica nabi
uburyo bwo kwica iryo tungo kabone nubwo ibyo rigiye gukoreshwa bimenyerewe cyangwa binemewe ariko uburyo yishwemo ushobora kubizira amategeko abirengera arahari urumva rero ko kurenganya ku burenganzira bw'ikiremwa muntu ya amategeko arengera umuntu n'uburenganzira bw'umuntu arahari umbese ko rutangiye kumbaza ngo banzi neza cyangwa banzi nabi bose ni beza bose ni beza twebwe ntago tujya dutinda eh tujite dufatira kugira ngo tutibagire ntibagirwa nge we ntago ngushyize mu no nabakunze kuri kitashize mu gese nakwibagirwa none iyo yambabara turakaza hanyuma ahubwo abakunzi bacu batavuga bati bari batangiye none dore babisubije inyuma uvuze ku burenganzira bw'ikiremwa muntu kugeza nubwo ugeze ku itungo memo no mu mibagirwe yaryo katavupfa kubaga ku muntu iboneye ntekereza kare nayo mpamvu babwira abantu ngo bajye kuri Oprovia hari yanyabwo nahandi bahagenewe amabagiro babaga mu buryo bugenwe cyangwa buzwi badashinyaguriye itungo deka kakanya rero tuza kucyakiremwa muntu cyagombye kugira uburenganzira busesuye nta kwinjira muri VIPrivé z'umuntu duhite dufatiraho abadukurikiye kongiye kwakira mu izina rya Kristo Yesu dusenga Imana kwa dutangiye tudasenze si kimenyetso cy'uko tutemera Imana ahubwo ntanubwo turi mu idini ariko hano ntanubwo turi mu idini hano eh aga turi mu idini eh urakoze cyane aga turi mu idini turi mu nkuru turi mu biganiro turi mu itangazamakuru turi mu itangazamakuru ngewe rero ndi Emmanuel ntaza ubu hari inkuru nyinshi cyane mu ba YouTube bazita ngo ziri ku isoko ariko twebwe siko tuza kubyita ahubwo turabyita inkuru z'akababaro inkuru z'akababaro nanye kukubaza ngo siko wabyita kandi ntarazi kubwira utkomotoje ku burenganzira bwa muntu n'amakuru n'amabanga byiwe bitagombye kuba bijaragatwa mpita nibuka inkuru ziri gucaho hano zabaye saga za Mutesi Pastor Mutesi na Pastor Claude ntarazi komeza ngo mvuge icyambabaje muri zo ni nshyashya kuri wowe oya yewe data ukoze nabi kumbwira ko zaba ari nshyashya ndi umunyamakuru urakoze cyane social media turamonitoringa utuntu twose ntabwo zaba nshyashya aka kanya rero tutagiye muri byinshi muri detail ya audio ama message twarasambanye cyangwa se yaransabye undi ati naramukoresheje undi ati ntabwo nari umukomisiyoneri w'abagabo ubwo ubihereye kuri aka ngako Pastor Mutesi yazamuye kuri Claude kuri Claude kwa nibyo Claude nazamura kuri Mutesi kuri Mutesi bose bari kwangisha nyarubanda bari kwangisha nyarubanda bose bamaze kuvugira icyo bita etique pastorale uvuga ngo first of all umenye ko bose n'abanyamwuga umwe bari mu mwuga wa pastorale ariko se ukiraho ngaho ibyo by'u pastorale idini Pastor Claude ashumbye rigitwa ngwikiri bahe ntabwo njewe narimenya kuko nanarimenye nabaje kuri promotinga cyangwa kuri vuga atanyishyuye turaziranye pastor bara pastor rero njye turaziranye na Mutesi nawe nuko aranzi ndamuzi Claude aranzi ndamuzi fazi cyane ntangiriye ho rero amashitoro yose y'abashumba cyangwa bakorera mu nayo kandi giye bamaze ari abapastor bitwa abapastor ubu ntabwo ari bwo umuntu ayibavanaho kandi nabo ubwabyo kubivuga imvugo bakoresha methodology style bakoresha mu kuvugana cyangwa mu kuba bari gukubita baterana amagambo kuriya igihugu cyose kiba cyabaye alerte do cyashushe ku byose byabaye habaye ni inkuru zishushe ni ikosa bari gukora rijyanye no kuvogera umwuga wa gipasiteri nubwo ajye ntaravugira abapasiteri ko njye ntabwo ndi pasiteri ariko byonyine kuba ari abapasiteri bunyi bizwi ko ari abapasitori tayari byamaze gutangira gupfa bagatangira kugaragara ko abapastor uburyo bafite ibindi baziranyeho bihishanyemo baziranyeho anytime buri mupastor atangiye kugira ubwo ngo ewe na no pastor runaka arambamo nange mbwa bwenze ruka yambamo burande ya pastor batangiye guhamagarana batangiye kunegosiyana yewe mbasha iyo bura batangiye guhamagarana kuko pastor kashobotse ntawo kashobotse ubwo kagiye hanze katangiye kujya hanze nawo gushoboka ntabwo kashoboka ariko kiraho wageze usambana ga ni izina rya Yesu ni izina rya Yesu ikibazo cya Satani hano naje mu bibazo by'Imana ntabwo naje mu bibazo bya Satani ni izina rya Yesu twakomeje ahubwo hari amoko menshi y'ubusambanyi benshi
Uzi mpamvu se ndabizi ko aka kaya cyora kuvuga ngo hoya bikaba topi cyora kuvuga ngo yego bikaba topi rero mu izina rya Yesu kwamaganya icyo kibazo izina rya Yesu n'igisubizo ntago kizamo n'igisubizo kizamo mu izina rya Yesu ubyamaganya mu izina rya Yesu cyangwa n'izina ryawe izina rya Yesu ko iki kintu kimeze gutyo baraza ni kibazo bamagaye cyangwa ninge wamaganye oya ikibazo uzikuri kikujemo kugeza ubu bintu turi kuvuga tugezemo icyo kijemo gutahuka umwe aka kanya rero harimo haravugwa ubusambanyi burya tuba tugomba no kugacishamo kugira ngo abadukurikiye bamenye icyo tugiye kwataka ariko ni impamvu tugiye kucyataka ubu impamvu muza ko kantu no kugira ngo bamenye ngo ikintu cy'ubusambanyi cyazamuye imbaraga nyinshi cyane ariko saka kanya impamvu mbikubajije urabibona nk'ikibazo cyagombye kuba kiboneka kuba Pastor Mutesi Pastor Claude yarabwiye Pastor Mutesi ngo numpe ari kugeza ubu byo gusabana ngo umpe undi ngo sinamuhaye cyangwa ndaramuhaye undi twarabikoze twabikoranye abantu bose abantu n'abantu bagendanye bagendanye bingana no kubana bingana no kumenyana kugendana ushatse kuvuga ni iki tuvuge nkawe twararirimbanye igihe twamaranye turirimbanye twaragendanye twakoranye amasorti twanararanye aho twabaga twagiye amasorti twanasangiye inkazi siko bimeze niko bimeze rero kuvuga ngo hari ukuntu muri icyo gihe twabanyemo unzi mu bijyanye n'iby'icyo gihe nanjye nkuzi mu bijyanye n'iby'icyo gihe nijoro nari mvuze ngo baragendanye baraziranye ni nkaho wakavuze ko nibyo banabikora nta gitangaza kirimo kuba babikora cyangwa kutabikora nibo babizi bashobora kuba batanabikoze bagakreya inkuru bagakreya inkuru bagakreya inkuru babiziranye hose bashobora kuba babiziranye cyangwa batabiziranye kuko ihangana ryabo ubona ari torufi ubona rifite ikintu ubona ari nde ninde wabihoshora ninde pasiteri babyaha hagati se ngo agiye kubunga mumbwire pasiteri babyaha hagati ko hari kuboneka abandi badamu hari wabonetse ngo wavuye icyangugu avuga ati yamuhaye akazi ngo amaze kumuha akazi ngo ntiyerura niba barasambanye cyangwa niba batarasambanye ariko asa n'ushinja Claude katari shyashya warabikurikiye ntabyinana tutagomba gukurikira mu iyi si kiracyo kivuga ngo ngo mu iyi si tugomba kubikurikira byose haje u Rwanda rwacu ni rwiza rwateje imbere hari Claude ntari kurengana ikoranabuhanga icyambere abantu bose ubwo hano unzanye muri Nkunda Ubwenge no mu Membro TV kugira ngo ibitekerezo by'umunyamakuru Clema Bagemahe ni ibihe kuri position siko bimeze se niko bimeze hano mbitanga nk'ibitekerezo by'umunyamakuru Clema Bagemahe ibyo byose byo guterana amagambo tubifata nko guterana amagambo cyabikora mu guterana amagambo twebwe mu itangazamakuru tubibona n'inkuru hanyuma rero bya byo gusabana nubwo ngo baryama ni gusambana bizamo niki gusambana cyabaye ikintu kigali wagira ngo ntabwo ari ikintu gisanzwe mu bantu ariko kirasanzwe mu bantu iyo banasambanye batarafatanye ku ngufu ngo umwe abafite igipapuro kivuga ngo iki gihe ngewe yajyanye yaransambanya yafashe ku ngufu ndanamureze ndamutsinda byagenze gutya rero imyanzuro y'urukiko mukuri ko buri wese wavuga ngo yasambanye n'undi nta gipapuro cy'uko amfashe ku ngufu ni ukwisebereza ubusa hanze ni ukwishyira hanze ni ukwishyira hanze usa n'uwejeje ko gusambana ntabyo kweza ntabyo kweza na Claude n'uwa mama wavuye hariya uko byasa kose bije muri polemike muri parametre zitandukanye ibimenyetso byabyo biragoye kubibona reka mvuge ngo mu itangazamakuru nshatse gukurikirana iriya nkuru ngo hariya niba ari gasanze numvise ibintu nk'ibyo uretse kubivuga ngiye gukurikirana icyo bita balance y'inkuru bikaba inkuru ngiye gukora inkuru nshobora kubura ibimenyetso nshingiye ku gihe byaba bimaze bitarigeze bivugwa nshingiye ko n'uriya mumama ntaho avuga ko yafashwe ku ngufu ashobora kubeshwa akazi nta n'ubwo ari we wa mbere wabeshwa akazi sinawe wa nyuma kubeshwa akazi abantu benshi bakunda kubyishyiraho kubeshwa akazi kubeshya abantu barabeshyamo
Ni barabeshana. Ntabwo rero biriya bigarukwaho kuko balance ukuri kwabyo gufatika. Nta kurimo. Haba kuri Claude. Ese Claude ngiye ku balance nkuru. Imenyetso bigaragaza kuko yabigeze ni bihe. Ura mudamu yaraje aturutse cyangugo. Okay. Yeba yavuga ngo yamfashe ku ngufu. Kandi nabwo akaba ari dekare icyo gihe. Hari inzego zibanze cyangwa n'ubuyobozi bwa hoteli cyangwa hari hose bari bari bushinze ngo ariko cyo kujya cyabayeho. Yagiye kumfata ku ngufu. Nicyo cyabamo inkuru. Naye bijyanye n'andi magambo abantu babwirana hagati. Haza amagambo menshi by'abantu babwirana hagati ubwo sugiye mu rubyiruko byo babwirana bateritana. Si ibyo birebire. Nabyo byaburubanza. Yaburubanza se birazana ibyaha se. Babeshanya inkundo. Birazanya inkundo. None se abeshanya inkundo se bari gutandukana ubu ngubu. Ibyo biraza biratanga iki? Babeshanya inkundo bakabaraho abikiragaruka tena mu muryango. Bakabaraho bacecetse udashaka kumva ngo basakuje ariko batavugana neza mu nzu. Reka tuvuge ngo no mu buriki. Ibyo byose abantu uko bajye babeshanya n'ingaruka zo kubeshanya. Yumba barabigabanye. Zirahari. Zirahari abantu benshi bafite ingaruka zo kubeshanya. None se ubukira aho ngaho ubu ntibishobora kuza kurangira Pastor Claude abaye umwere kuri iki kintu. Arabo umwere se bagirwa umwere nabandi. Hari umunyamakuru weza abantu. No byitwa ibyaha iyo byabaye ibyaha. Hari inzego zakiri ibirego. Ntabwo byari byaba. Bizahari inzego zakiri ibirego. Iyo zakiri ibirego haba rubigenza cyaha hakaza abashinja cyaha bigira igihe bijya no mu manza. Mucamanza rero urubanza rutaraba cyangwa nta birego byakiri. Umwe atsinda uratsindwa ntabwo bira ibyaha. Nta rubanza ruhari. Ruhaba urubanza batarareganye. Mu buryo bwa religio zabo ntabwo basangira mu idini rimwe. Buri wese ku rwego ruhande yavuga ngo uyamuhotera kwereza impamvu, undi amuhotera kwereza impamvu. Buriya mvuga urabona ko baterana baraterana ikizi magambo. Umwe buri wese ubundi ushobora kumwumva ugasanga ni umwere, undi wamwumva ugasanga ni umwere. Kujya hagati yabo biragoye bitewe na rwa rugendo bamaranye baziranyemo. Baziranyeho no kumena urumva ko bamenana mu mabanga bikagira igihe amajwi azana kashariye anakarishye. Ariko se byakabaye ngombwa koko twebwe tuba mwise turacumura kandi ngo ni intebe ya Satani iri niko bavuga. Intebe ya Satani ntabwo zahiri cyangwa njye numva ngo ngo ijuru ni intebe y'Imana. Ese ni intebe y'ibirenge byayo? Ngo ibirenge byayo. Uri kumva ko mbese tuba turi ahantu Imana ikandagiye. Ikandagiye. None Satani se bakandagiye. Ariko bamuhereje hano. Ahubwo isi ishobora kuba ariyo yose. Isi ishobora kuba ariyo. Ya Satani bavuze ngo basugure n'ishyano. Bamuhereza hano nyine. Ni hano. Ni hano. Ni hano. Ntumbaze kuri kuba. Birahanditse ibyo bintu ntabwo kubijyamo bisaba analyse ndende. N'abantu babicukumbura kandi hari n'igihe ushobora no kubicukumbura ugasanga ni ibintu bidafite itangiriro bitazagira n'iherezo. Ibyo bintu bya Satani biri mu bumana ubwayo. Ntawamenya urumva bishobora kuba mu bumana ibindi bikaba mu busitani. Kuko Satani akigera ku isi akigaragaza ku isi amaze gukora ibikorwa bikaze by'ubusatanike kandi ntabwo wagaragara. Ariko niba turi kuvuga birimo ntabwo agaragara. Ntabwo agaragara, agaragarira mu bantu. Niba turi kuvuga ku bantu bashobora kubireba mu buryo bw'umubiri biragaragaza ubusatanike. Ni byagaragara mu busatani kuko ahantu hari induru, intonganya, kudahana agaciro, kutubahana, kujya kuvananamo Satani aba yaje. Ariko hano ashobora kubana mu buryo bw'umwuka bakavuga ariko Imana yashatse kwigaragaza. Umuntu yageze asambana n'abantu bikaba ari mu buryo bw'ubumana. Noneho mu cyumba bahaza umunyene y'abahanuzi barasenga bariza nyine bajya mu byo guhanura inzugi zose barakinga n'amadirishya. Noneho umuntu umwe w'igitsina gore arahaguruka arihana ati Imana imbabare narasambanye kandi nasambanye n'uriya wicaye hariya. Aramuvuga wa wundi bamugezeho mu gihe cye cyo kwihana aravuga ati Imana imbabarire abantu tujyanye n'ibyo koko. Ati Imana imbabarire nagize ikibazo nsambana n'umusazi. Ndonge ntabwo yihannye ko yasambanya ngo gusambana we nta kibazo abibonyemo. Ahubwo kuba asambanye n'umuntu w'umusazi utinyuka akajya kuvuga ibyo bakoreye mu rwiherero aka kanya cyo mbivugiye.
Yabe mu Rwanda mu Rwanda babizi ndabizi aka kanyu umuntu utinyuka akavuga amaryamo n'amabyuko yiwe kabone nubwo baba bataryamye mu buryo bwemewe n'amategeko byabo nitwita ibyaha byari bikwiriye ku muntu w'umupapa cyangwa w'umumama kabone nubwo byarakekeranyijwe bitarabayeho ariko se ayo nama banga yagombye kuba ajya ku mbuga nkoranyambaga abantu akanwa kabo katurutsemo ijambo ry'Imana hari komantere ngenda mbona zivuga ngo umutesi yagaburiye abantu ijambo ry'Imana arabubaka arabubaka n'ose undi kubaka abantu kazabasenya kubaka abantu kabasenya mu myaka nkiri yabagezemo ntabwo ari imyaka twabumye gutekereza ko yabaye imyaka yo guhubuka kugeza ubwo bateza saga mu gihugu no hanze yacyo baradukurikira kugeza ubwo tuburwa amenyo ndavuga abarokore buriya ngo ngize ubwo bo baburwa amenyo barukura barenganyije aha ngaha ntamurukura barwamenye kareka ntago barimo noze ntamuntu ashobora kuba urimo nge se ndimo harimo pastor Mutesi na pastor Claude baba urwamenye bo bwabo uko bibalansanya bo gusubizanya bo bonyine isiri kureba kandi si abantu nibo bageze isi no kuvuga ngo ntago barukure barimo nyine n'icatse kugagaruka okay urakoze cyane mugane ntabwo barimo uyigize agatebo ayorivu ayorivu wambaye nabi abazi abazahekanye Oya naga iko uravanga umugano avanga abaza imberezi ariko jewe nanjye ndu munyarwanda abaza aho yerekanye okay noneho wowe ubirebiye nk'umunyamakuru w'umusesenguzi birumvikana ko umunyamakuru mwatumiye gusesengura akoresheje ibitekerezo bye ibitekerezo bye by'umunyamakuru by'umunyamakuru ntabwo ndu umunyamakuru w'umusesenguzi kuko ntabwo umunyamakuru bwaje gusesengura gusa ndanatari inkuru nazitangaza aka kanya kuri aka kandu nta munyamakuru ujya ugira uruhande ahengamiraho byaterwa n'uwari we byaterwa n'uwari we amakuru benshi arabo tubona babogama byaterwa n'uwari we ariko wowe ntabwo ujya ubogama n'ubuhanga abifitemo wowe ntujya ubogama professionalism si ubwo yabimaze iki okay noneho ariko uri umukirisitu yego w'umunyarwanda w'umunyarwanda noneho rero umunyarwanda w'umukirisitu aka kanya kuri kirenge mu kubogama nk'uko usanzwe ugikuramo ariko kubiryamira wombaza nyine urumva reka mbisasire wowe bisasire wowe dukomeze okay yes aka kanya ikirenge cyawe simva ngo ugishyire mu bukirisitu gisanzwe kirimo nk'umukirisitu w'umunyarwanda dusengere nde nubwo bose bakwiriye gusengerwa hagati ya Pastor Mutesi na Pastor Claude nanze gukoresha imvugo yindi basa ndi gutinda nayo tatwani bagiye ukuri bwa ribo dusengere nde duhate nde amasengesho donke haganga ho kwende dusengere uwumva ibi bintu oya buretse gato dusengere waki iriterana rya aya magambo dusengere uwumva ibi bintu haraho ahuriye na Mutesi haraho ahuriye na Claude haraho anahuriye na hagati ya bubundi abari udusengera kubera ko burya ngo ngode barageze guteka karishye hamagaza ageze gute umuntu ngo amanuke hagati yicaye yajya kukamanura agahaguruka oya none ubu hari di principe hari igihe ukamanika wicaye wajya kugahaguruka wajya kukamanura ugahaguruka hari none hari igihe ujya kukamanura wahagurutse bigasaba ko wisumbukuruza guhaguruka ntibibe bihagije kwisumbukuruza ubu muntu biri buze guhangayikisha kugeza ubwo yakisumbukuruza amanura agati yamanitse ninde muri aba bombi nubyumva akabugama nk'uko bivugaga agashaka gufata umwe amutera amabuye agashaka gufata undi amutera amabuye kubera ko buriya niba hari ikitwa imikorere yo gusenya ivugabutumwa yo gusenya abakozi b'Imana nk'iriya aho abakozi b'Imana bazwi ubukozi bw'Imana bahangana bifashishije intege nke bagize buri umwe yagize imbere y'undi intege nke ya buri wese yagiye agira imbere y'undi bikaba intwaro yo guhangana na mugenzi we kandi bose ari intege nkeya bagize ako kantu urakumvise nako ndimo ndakumva cyane thank you urekamo kibazo wambajije nagisubije
ugisubije nawe nyine ugisubije nk'umunyamakuru reka mvuge gutya ko ntago nabumeza kubaza ibintu byinshi amagambo maze kumvikana hagati ya Mutesi Pastor Mutesi na Pastor Claude ntabwo azagaruka ntabwo azagaruka bamaze kuyakira barayamize ngirango agaruke biragoye kugira ngo abantu bagire mbese bongere babyakire ko aba bantu niyo bagiye bagasaba imbabazi sinzi urusengero bazasaba imbabazi biraguhe ngo abaturage cyangwa abantu n'abantu mukunda kuvuga ngo ba diaspora kuba arahari biraguye ngo bazavuge ngo kuko abantu barababiriranye bicuje impamvu bashiranye hanze ntabwo bizagaruka papa ntabwo bizagaruka YouTube ni archive irabika cyane irabika ampresionano n'ubwonko bw'abantu bwabyakira none ubwonko bw'abantu b'iki gihe n'ubwonko bwakira bukanaliza bukabibika neza niyo mpamvu baza ngo muri aba bombi ninde urasengerwa nsengeye hasengerwe cyane wakira amagambo y'aba bombi kubera iki se wumva ko muri bombi ndafata mumwe abantu babyakira nibo ndi busengere kugira ngo bagire umutima wo kubasha kubyakira n'uburyo bagomba kubamo nabo ubwabo ariko basengera bose njye numva bose ni abapasiteri ushobora kubasengera turi pasiteri amasengesho yawe ntiyumvikane kubera ko abashumba hari ukuntu bajya bavuga ko bo badasengerwa n'abalayiki ariko nawe urabakiriye sengerwe n'abashumba bagenzi babo pasiteri urabakiriye none se buriya biriya bazabyihanira mu ibanga byaragiye ku karubanda ubundi zo karubanda bazahihanira karubanda bazahihanira bazahihanira none se bari kuvuga babikoreye ku karubanda hari aho pasita mu Claude yavuze ati n'ubundi twarasambanye n'ubundi ahubwo navuge twihane ibyabo bantu bagendanye niyo mpamvu ubundi ikibazo noneho kinahari ntibakabahabwa kamera ntibakabibatungwa kamera buriya kugeza ubu ngewe ngiye no gukurikirana neza nta bubasha bwabyo mfite ariko buriya abanyamakuru batanga ijambo ku bantu baje gutaranga abandi kwandari ku muryango nyarwanda baje gutaranga abandi kwandari ku muryango nyarwanda kugaragaza ngo dore abapastori dore abanyarwanda dore abanyarwanda kazi dore cya gihugu ibitabo kandi koko Pastor Claude yagufati yafashe ijambo akabwiriza ashobora gufata n'amasaha atatu ikibwiriza kitarahaga ku cyumba Pastor Mutesi abwiriza n'inyurabwenge n'umuhanga azi ubwenge afite imvugo nziza zi kuvuga bombi bazi kuvuga ariko umwe avuga ashabutse undi akavuga atuje uvuga atuje ni Mutesi Pastor Mutesi uvuga ashabutse ni Pastor Claude kandi bose bafashe bibiliya dutege uzaba topic imwe nushaka uzabubwire bigishe kuri Danieli cyangwa ku masengesho ya Danieli umwe abwirize aha undi abwirize hariya uzasanga ibwiriza byabo byose bimeze kimwe kubera iki bose bafite ubwenge bafite bafite impano yo kuvuga urabyumva papa yego kandi muri social media bose ntibatinya social media bombi ntibatinya social media bashobora kuba banazi politiki ikomeye y'impamvu yo kujya muri social media kuturusha twebwe tubahereza mikoro ngo nibavuge hanyuma wowe ukabatunga mikoro nje nakubaza buriya ngiye umunyamakuru igitangazamakuru cyose buriya bitangaza interview wabakiraga ngo baze kuvuga ibyubaka iki ibigaragaza iki nge nicyo nabaza muri nkanjye nzaniye abanyamakuru bajya babaha interview namubaza pe inyungu z'Imana muri ibi bintu zabaye izihe inyungu z'abanyarwanda ni izihe inyungu z'abanyarwanda zabaye inyungu z'umugore zabaye izihe inyungu z'umugabo zabaye izihe inyungu z'abashakanye urubyiruko zabaye izihe z'urubyiruko mu gutanga kamera none ukajya kugira inkuru zikabasaga ubwo ngiye urukumba deja aho urukungeza ngeze igihe kuba myama ku bitangazamakuru gutanga amagambo gutya buri wese aba yarengagije uburenganzira bw'undi buri wese aba yarengagije uburenganzira bw'undi bose bahanwa rero iby'ibihano biterwa biterwa n'uko ikirego cyatanzwe biterwa n'uwakira ikirego kwa cyanariza biterwa n'ibimenyetso byagaragaye ntabwo bavuga ngo bose barahanwa ingaruka cya kintu gishobora guteza ingaruka zuzira haba kuko societe deja yamaze ifite ibibazo yamaze kugira ibibazo kwakira izi mvugo za Pastor Claude izi mvugo za Pastor Mutesi uburyo bwo gutanga amagambo ibyo byose
bya bitangaza bitekerezo bishinga maranga mutima nabyo bishobora kubyumara kubera iki bituma wavuga ngo ariko nta ngo ntacumba bwose atari iki atabanje numuriro atabanje umuriro umuriro gutyo ariko mu byukuri kuvuga ngo bose natsinda cyangwa yatsindwa ibyo se nibyacu muri bo waba umugabo yare gundi nubwo wabona ibimenyetso simusiga hagati imwe nundi kandi wajya kurega undi yajya kurega ko yamwohoteye kuri social media undi ati nanjye ntanyoroheye kuri social media kandi ngorazana ngo aho batangaje ku gitangazamakuru kitwa gutyo bajya muri system accreditation sometimes ko is YouTube business abwo kwiyandikisha muri Rwanda Media Commission RMC kugira ngo byibuze bigenzurwe amenyekana niba nabikoreraho bafite iyo credibility niyo professionalism ushobora kuba utarabyize ariko warabihuguriwe yes ni bibiri kuba utarize itangazamakuru ariko warabihuguriwe aha ukanimaramo n'igihe uri kora byose buryo itegeko nshinga ryemera ko uburyo ubuntu yakora umwuga w'itangazamakuru ariko birasaba ngo aho ngaho amagambo yagiye umupira wagiye urengera niho muri abahanga bamaze kugura icyo bita download ntabwo wabisiba download zirahari byararangiye ibiganiro biza babi downloadinze kuko rwagisiba uduce duce bazadushyira mu tu episode cyane rwose kare ni ikibazo rero ni ikibazo gikomeye the face amagambo ameze gutya nayo ahungabanya umutekano wa rubanda ahungabanya umutekano wa sosiyete gushariza nimukajya kuri YouTube ibintu platforms ababikisesinga bose ari abo ku isi maze n'utabyumva ajya gusimuza ngo this is the Rwandese aba ni abanyarwanda okay ugasanga umushinga agiye kubaza ngo aho nsobanurira sasa urabyizi twakwigisha ikiba ku munyarwanda tubwire ugasanga abantu benshi n'abatazi ikinyarwanda basobanuriwe izi ntambara ziri hagati y'abapastor bo mu Rwanda Pastor Mutesi na Pastor Claude kuvogera uburenganzira bw'ikiremwamuntu ni ukuvogerana ngo bishoboka hari ibintu bigaruka hari ibitagaruka ubu bahagarikira aha ariko kugarura ibyo bavuze biragoye bazabigarura se gute bakubwira ukuntu bazabigarura kandi ubu application ya downloading ihari abandi bajya makuru bo mu myaka izaza bazavuga ariko higeze hashyuje inkuru zimeze gutya bakakagarura umwe arabaye umusaza agendera ku abantu yaba mukecu agendera ku abantu cyangwa kuri abuzukuru babo cyangwa abuzukuru babo uko bagenda bazamuka kugira ngo babace amababa bagashyiramo ya nkuru ya ba sekuru buriya hariya abantu benshi ntibazi bagomba kwirinda ikintu cyose gihungabanya seve z'igisekuru kantu nako nzakumva ni ukuvuga ngo buri wese ategetswe kurinda seve z'igisekuru cye kandi sekuru cye bien sûr kandi kuri ndi gisekuru cyawe kuri ndi gisekuru cy'abandi kuko kibaye cyiza kigaruka undi wakigize cyiza undi wakigize cyiza ibisekuru biba byiza generation c'est par generation ntekereza ko kurinda igisekuru cy'abandi cyangwa kurinda igisekuru cyawe ari na kurinda cy'abandi bikubiye nyine mu kwiyubaha kwiyubaha kwesha agaciro yes no kwikunda kwikunda nibyo bibanza abo nyuma yo wikunze ukunda nabandi apana za nkundo zijyana abandi mukaga mukaga ngakari akari kuvuga kizimo ni barakaga bari gutwika ntabwo nziye byo na saba na sakaga se saba na bakashira na hanze kuba saba cyangwa batatse kugeraho badashira nyanze nta kibazo basambanye ntibashira nyanze nta kibazo ubigira ikibazo yabigira ikibazo utabigira ikibazo ntiyabigira ikibazo kubaka igisekuru kankavugeho mumva icyo bishatse kuvuga tuvuge ndi umubyeyi nawe umubyeyi maze igisekuru cyanjye kandi igisekuru cyanjye gihera kuri njye abyo bise igisekuru cyanjye gihera kuri wowe kuri njye kuki utambaje kuko idahera kuri data cya data arakirangije ibyumvikana ariko birasaba ngo ngi cyanjye kibe continuity cya data ariko nkanjye ngomba gutegura igisekuru cya Clever bagemahe ku bana banjye hanyuma rero nawe nubitegura gutyo bakazahurira amashuri cyangwa n'ahandi cyangwa bari muri bisi cyangwa kuko kundi bakora abadonereye bagakunda naho bakundanira abantu bose bafite aho bakundanira cyane kuba hatakirambagizwa umuryango bahubwo baribwirizanya cyangwa kuri za Facebook c'est pas hay uzo tuzagikoreza icyo nakubwira tuzagikoreza n'urakibamagarira ariko noneho
abaye warabarinze ukabategura neza mu gisekuru mu gisekuru cyawe inkazi ngora amaherezo Emmanuel bagora nabanje bagora n'uyu dukurikiye bagora nabo uyu dukurikiye bahura baraciye mu biganza byiza by'ababyeyi beza baharaniye ibyiza ku bana kandi no abo babyeyi yabagize abana babyumva bagaharanira buri wese kubaka igisekuru cye kandi kucyubaka urumva kubaka si ugusenya kubaka ni ukubaka arashobora kuvuga ngo kubaka ibibi ibibi ntabwo byubakwa kubaka ibyiza uko bashakanye rero ahita ashaka abagiye benshi bagashakiye kwandura amaherezo bagasanga baciye mu biganza byabubatse igisekuru neza bibahana bakuzubaka igisekuru cyabo neza none generation par generation cyangwa igisekuru ku kindi uko ibihe bigenda biha ibindi ugasanga barubatse igisekuru cyiza dusozereza hano iki kiganiro ntabwo mbizi byaterwa nawe umbaza njyewe igihe cyose washatse twagezana nijoro urakoze cyane reka kugira ngo byorohere abantu kubona igisubizo kigufi kamvuga ko kirekire kizagenda gitangwa n'Imana kuri ibi bintu kugira ngo abone igisubizo kigufi mu byo twaganiraga nuko umuntu agomba kubaka generation yiwe igisekuru igisekuru kiwe yihereyeho yihereyeho kandi abikora mu byo avuga mu byo akora uko agenda discipline agaragaza nta bintu byinshi nta nubwo bisaba iyi system y'abarokore ngo rakweretswe biri abavuze ngo beretswe umwe akavuga ngo ngiye nasambanye n'umusazi hara yaramye icyaha undi yavuze ibyo bakoranye undi amwise umusazi deja uriya wiswe umusazi yajya gutanga ikirego bakacyakira nubwo bari mu cyumba cy'amasenge kandi ari babanye n'abayazanye yes avuze ibikorwa bakoranye ariko kandi yarari ku undi amwise umusazi yarari kwihana kandi ibyo Imana ibyo kirya ngo twabaye ariko nujya kwihana ugatunga undi agatoki uko bakubwiye ngo wihane none se avuga ko yasambanye n'andi atagutunze agatoki uko umwuka wera akubwiye ngo wihane ugomba kwihana ugiti cyawe ukareka n'undi amwuka akamusanga akazihana ku giti cye Hala mushesi tugaruke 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 nago bari mu rubanza Reka dushimira abantu bose badukurikiye babanye natwe muri iki kiganiro twibazaga bira iherera hehe gutangira ko byaratangiye umuriro umeze nkaho utuma abantu bibaza abakozi b'Imana ni bande ese abakozi b'Imana niba ari kuri aba bameze bagamije iki bazageza hehe abo babwiriza ariko aka kanya utanze igisubizo cyiza kandi nabwo kijimije cyumvuga n'abanyabwenge kimeze gute mbo ari bijimije biriya byo kuba usana abanyabwenge urashaka kuvuga ko hari n'abatari abanyabwenge oya nonese ntabwo ari kundi ubwenge sikunda ubwenge se abantu bose bafite ubwenge ariko ntibabukunda nuvanga abadakunda ubwenge ibi ntabwo babyumva ntibanabimenya sibyo abantu bose ni abanyabwenge ko ntibabukunda kimwe badakunda ubwenge bashaka ngo dusubize ibitazimije bimeze bite bashaka ngo tubivuge nka kuri ababivuze bariya kandi twebwe turi kuri kundi ubwenge twese turi bariya ntabwo turi bariya urakoze cyane turi muri kundi ubwenge ahubwo ugomba kumbaza n'akandi kabazo noneho nkunganire umunyamakuru ari nkabundi pastorali yo mu Rwanda ibivuga ho iki imiryango ya gikirisitu ishu ihuriweho n'igi pasteli y'amadini nizihe nama buriya nka interview ubundi ziri large ni nk'izo ubundi tugomba gukora nyuma y'ibiganiro nyuma y'iki busesenguzi n'ibitekerezo kuko tuba tubitekereza aba pastoro baremera ko baba babasebeje baremera se ko babubatse baremera se ko babasenye ese gushyirana hanze biri kubaka birugaragaza ko wasanga barakoze inkuru ivuga ngo ariko tugaragaze bajye bamenya ko pastoro yenda ko duhangana namabanga tuziranye none se n'abantu bumva bapfa n'amaturo kuko bazi ukuntu bayahembana nuko bayasangira nuko bayariye hari ibibazo muri pastoral mu madini n'amatorero nongera ngo ya gikristo sinjye babizanye niba bajya babivuga kabone nubwo byaba bititabwaho ariko igihe kizabyitaho icyo bita muma igihe bihe kibi bizabyitaho igihe bizagaruka nakoze kudusoreza karagaciyemo murakoze cyane iki igisekuru gihera ku muntu ubwe ko nta kandi kandi kubwenge kubaka igisekuru kubaka igisekuru gihera ku muntu ubwe ku giti cye kandi ubaka igisekuru ni imyaka cyubakiramo ari imyaka cyubakiramo kuna bubaka igisekuru bategura abazubaka igisekuru abubaka igisekuru bategura abazubaka igisekuru mbere yo gushyiraho umutemeri hari abantu tutaba confusinga cyane sa nuvuga ibintu bitatu bishobora gusenya igisekuru cy'umuntu
icya mbere imyifatire mibi kutagenda gacira afite kutagenda gacira muri rubanda muri sosiyete kutagenda gacira umuntu agahora ari umunya kavuyo ari ande zotri cyose kabone byavuze birimo umwanda byakoze rimwe umwanda buri gihe adaharanira ko yagira indagaciro cyo tale valeurs ethiques ahubwo agahora ari umu anti valeur yenda izi terminologie nkoresheje ni termes ziba muri ethique critique rwandaise icyo bita les valeurs ethiques et les anti valeurs ce qui ont des valeurs ethiques abantu bafite icyo bita indagaciro bahora ari abantu beza bifurizanya ibyiza bashaka ngo bo birinda gukomeretsanya niyo komerekeje mugenzi yihutira kumusaba imbabazi bitandukanye no kujya kuri social media bisa nkaho nta kiki rero kubaka ibintu bitatu kugindaga kutagindaga gaciro bishobora gutuma utubaka igiseko cyose kugira gaciro kutagindaga gaciro rero birimo ibyiciro byinshi cyane imyifatire imivugire imikorere uko bigenda kugaragara muri sosiyete kugaragara iwawe kugaragara iwanyu kugaragara aho wize kugaragara mu kazi ibyo ugira byose kabone naho hanze niyo mpamvu mu ijambo rimwe kutagira indangagaciro bishobora kuba impamvu yo kutubaka igisekuru cyane yes murakoze cyane rero kubadukurikiye mwese mukomeze mudukunde tuzajya tugerageza uko bishoboka kose komantere mwohereje haba mu gikari haba ahangaha nyine kuri izi mbuga duhuriraho tugira icyo tuzikoraho kunenga byo si byiza cyane gukebura abantu si byiza no gushima si byiza na kumate buriya ndabira je kira kiganiro nta mpamvu mu gikari bandike rwose ko hari aho wambwiye ko navuye urukundo rutubako gusa ngo umuryango utubaka n'urukundo gusa hari n'ibindi byubaka umuryango ariko akantu wambwiye mu gikari ntabwo nkajyana muri klasi yo kubaka umuryango turakajyana mu nyungu buri wese aba ashaka mu muryango ariko urukundo kandi urukundo ni rwa nta makemwa ok twagarutse twakoze cyane bakomeze bandike rero baduhe ibitekerezo fabrikayi nta kintu bitwaye sibyo noneho gusa dukebura abantu uretse ko ntabakunze kubikora abatukana ariko nabyo bihanwa n'umwuga bihanwa n'amategeko kujya gukora komateri irimo ibitutsi irimo kwandagaza bihanwa n'amategeko uzi impamvu batari abafunga abakora komateri zitukana zandagaza nuko kugeza ubusinzi yenda aba IT badukurikiye bazadufasha urabona muri komantere umuntu ashobora gushyiraho email yishakiye ubundi email yandika message iriyo kandi ugahindura amazina ira komantere irayikurikirana iyitukana yandagaza isebanya ni ukuvuga ngo ariko ngibyo bajya muri kanavuza ntabwo njye mbyemera ahubwo se nyine ntabwo nakundana nawe ashobora kubyemera cyangwa ntabyemere kuko hano turi guhuza ibitekerezo ariko noneho ikomateri zandagaza twabagiraga inama nk'uko wari witeguye ariko si byiza kwandagazanya no gutukana gutukana ni icyaha mbere y'uko cyagurwa n'amategeko mpanabyaha ni icyaha n'imbere y'imana turabashimiye cyane kandi turagushimiye ku bw'umusanzu wawe murakoze ubutanzi buri bundi ubwenge mpemburo hamwe nawe ndura amaherezo ngaho reka tuzareba amaherezo azaba meza azaba amaherezo y'ibyose umbajijeho n'abariya bandi batandukanye none tujye kubasengera tujye kubasengera mujye kubasengera nawe uri twese n'abadukurikiye n'abadukurikiye mujye kubasengera kugira ngo hari impamvu ariko zo gusengera abantu kwemera ko ari impamvu zigomba gutuma umuntu asengera undi izi zose turi kureba nizo turi kumva nazo zaba impamvu zatuma duhata amasengesho rero urabona abantu basengera abandi bakabasengera nabi bagasengera nabi abyuze ndabizi bakajya kuhirika imigisha yabo nk'aho aribo ba nyirayo aribo bari bayitanze hari abo bahiritse ku misozi birangira binabaye abantu baravuga ngo twakoze umuti baramuhiritse twarabahiritse arabahiritse mu idini rimwe kandi koko baranahiriye ariko bajya bibuka ko hari ijambo riri muri zaburi 119 ku murongo ubanza wa 19 havuga ngo yakundaga kuvuma kwe kumugeraho yakundaga kutifuriza abandi umugisha umubakure ngo maze umuvumo uramanuka ujya mu magufa ucengera mu mitsi ye nk'amazi nshatse kuvuga ngo nubwo abantu bakihagararaho
bagaragaza ko yo bahamagaye imana bavuma abantu bemerera yo bayiritse abantu mu manga bagenda kabisa bagatemagara uri ya muntu nawo ubikora nta mugisha azabona so kumenya ngo abikoreshwa n'imana koko yego kuko arabikora bahawe amafaranga yo kujya kwigaragaza nk'aho babikoze naze ni kangaho ubona umuntu avuga ngo ibihumbi ijana cyangwa amagara ngahe ngiye kwiririza iminsi irindwi wowe nta mwanya ugira wabirukanka ubwo mu kazi na business akanatanga ariko hari abantu beza batanga amafaranga nk'ayo ngayo ubwo rero wari vuba gutiye kubasengera niho ntinzeho byaterwa n'ibyo umuntu yasengera aba bavandimwe aba bene data aba ngaha ntabwo twabasengera hano no gusengera aba bambe bisaba ubuhanga tuzafata yo kwiyiriza papa karame bisaba ubuhanga ntabwo bisaba kwiyiriza bisaba gusengana umutima w'ubwenge yego turabashimiye cyane rero ibiganiro byacu nakagaruka kuko ibitekerezo bihari n'inama zihari niyo twakora ibiganiro ijana ntabwo twaba tumagisimije ntabwo twatugeze aho tugomba kugera turacyakomeje rero asante sana asante Ya gani mira batu mira.